Akubwiza umwana w'umukobwa kumushyira ku muruho gutyo. Ibyo kuyarangiza se muri kubireba? Wagira ngo moteri yacu si mwita hari ibitsiriko. Njye baba wibeshye nkanakumenya, ntabwo wancika. Umva mbese, iyo nsigamwaka yo yayitwaraga nk'itoroshi yasaze. Aha ni iby'abubu bose. Uko byatangiye. Mwana, uzi ko twiri bamuzituriye? Bamuziturira ibiki? Nese ubwo babagiye ko mushiki wa na Pierre yamuteye inda? Erega sinzi no kumenya ibyo muri kuvuga. Na piki ya musazi nawe uzi? Kakana ka Mariya Garase. Nako kavura, urabona kariya kana kaba gakuze. Reka reka, sha byihorera. Iki gihe se barindira imyaka 7? Apfa kumenya kurya gusa, bucya bakuziturira. Akazungu urakabye, araziturirwa se we yararagije? Oya, ntiyaragije, ariko bamutaruriye. Oya, cyokoze akazungu binteye agahinda. Ubu se ko nshimye so yararagizamo abafite muri babiri, niyongeramo uwo ngo biragenda bite? Sha ni insazi, nibyareba nawe n'igikarani aragikora. Ugize ngo iki? Umva ye, kikabura gukorwa na nyiritungo. Sokuru ngo niwe agezweho kwihiringa. Mugani birababaje. Birababaje cyane rwose. Ugeze kurera ingirigiri zirakuze, nta kintu ari ugukubita inzu ibipfunsi, hanyuma ashatse kongera zikagukwegera ibibazo. Sha nta bibazo, niba se twira byaramugwiriye nakumugwira. Iyo nsigamwaka yo yayitwaraga nk'itoroshi yasaze. Aha ni iby'abubu bose. Ugize ngo Sinumvishe ngo nambagwe ku muhanda yarashe Debora. Misile cyangwa gerenade? Oya, kumutera inda yewe. Ariko rero mwana, nubwo garafurere byamugwiriye, ibi bigomba guhinduka. Bihinduka gute? Ariko si baza abana b'abandi ngo ubateye inda, kandi wenda n'amashuri ntarayarangiza. Ibyo kuyarangiza se muri kubireba? Wagira ngo moteri yacu si mwita hari ibitsiriko. Ntibashishikane, libi irabatsibira ibikomo ku maboko. Ugize ngo Kugira ngo hari unejejwe no kwangiriza abo bana b'abandi. Nyine ibyo birumvikana pe, ariko nyine ikibazo ni kimwe, ni cya kindi nyine nakavuze kare. Basi wowe niba ukuze, wakerekanye ubwo bukuru bwawe ugashaka umugore. Njyewe se bwira cyatwiri nyine. Oya, si wowe, ndi gutanga urugero. Inama y'umunsi yabiye. Ariko rero mushiki wa Napi we yaranakuze, ahubwo ikibazo ubu ntiyanamushaka. Sha mwana, gusa ngenda ahangayitse. Kuko ipura ugiye kugabanyuka. Oya, ubuzima bw'abandi abushyize mu kaga, akubwiza umwana w'umukobwa kumushyira ku muruho gutyo. Okay mwana, ibi bintu tubyigeho. Urakoze cyane. Uzi ko wagira ngo turi gutekereza bimwe? Njye nagiye kurengera guhamagara Twiri. Naramuka yanze gushaka uyu mukobwa, ibyo turabishyira hanze kabisa. Ibintu ni ibyo. Aro. Aro. Twibwa aho uri, urumva ukomeye? Cyane rwose. Umva ye, reka rero ngwibwirire mwana wa mama, uzi ubwenge wakikosora bigishyushye. Ngo nikosora? Wikosora nyine. Ako sha, ariko ubwo uzi ko amajoro urara usinziriye uri kugona, umwana w'abandi ari kurara arira n'imihangayiko utanabara? Arizwa n'iki? Umva mbese, wanjije se wibagiwe ishyano wakoze? Kavuho ni kazungu. Ni wenyine, ubwo se urumva yaba ari inde? Rasa ku ntego umubwira, muradukereza. Gira icyo ukosora mwana, kuko ubu natwe turahangayitse. Ako se binikira ngo guhangayikaga amarira? Amarira nyine. None urumva bitababaje se? Nyine si ibiki bibabaje? Ako se twi tutabeshanye, ubaye ufite mushiki wawe bakamutera inda, basi ntibanamushake, wakishima cyangwa wababara? Njye baba wibeshye nkanakumenya, ntabwo wancika. Umva mbese, kandi kuba abandi urumva nta kintu bigutwaye. Ubu se mushiki wawe na wibagishije ibyo wamukoreye? Kandi wumve ni ibiki se namukoreye? Twi, uramutse utamushatse, iki cyumweru nicyarangira tutagusubye mu ikayi y'umuryango.